yari kujya ntabwo yacitse indege yarabyiganye aragomeza aragenda nawe mu bibazo byawe ntagire umuntu uguca indege mu ntambara zawe nta kuza papa manza yatindaho gato papa yaba yageze mu rugo yasomye ngo kunzuga ngumva ndamurakarari ariko ndabimenye ko narakaye ariko ngiye ngumva ndababaye ngatekereza ko ari wowe uri gutuma ndahumuka nimba ndahumye maze guhuma nyine ababyeyi banjyanye kwa muganga bajya kumvuza mu bapfumu biranga bajya kwa muganga bapima amaso bagasanga amaso nda burwayi burimo. Uwo musore yaba yarakwanze kubera bitewe n'ubwo burwayi cyangwa se yaba ari indi mpamvu? Hari impamvu Imana yanzanye ahangaha nundeba nawe ukorera Imana uvuga ati sinone ngiye nukubera ikigwa mugani ndakorera Imana yarambaye byose buriya akaba byararenze kuriya akaba nayo no kuyivugira ikabiri kumubwira ngo naza. Ufite ibibazo bigiye bitandukanye wumvaga ku Mana warabuze igisubizo ushaka kujya mu bapfumu ariko umukozi w'Imana agutangarije ko kwa Satani nta bisubizo bihaba nta munezero nta byishimo. Negebu TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza. Reka tubasuhuze kandi tubifurize ikaze mwebwe mwese mukurikiranye Negebu TV. Dusuhuje mwebwe mwese kandi tubashimira abamaze gukora subscribe ndetse abasharinga abandi biganiro tubagezaho kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana. Imana ibaho umugisha. Rero abadukurikiye muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turabashuhuje, abadukurikiye muri mu Burundi igihugu cy'abaturanyi, abari muri Kongo, abari muri Tanzania, mwese umugisha w'Imana nube kuri mwe mu izina rya Yesu. Ni mwene so Ndayisaba Pascal muri kumwe kuri kamera ndetse na mikoro za Negebu TV. Nkuko mubibona uyu munsi wa none twagize umugisha ukomeye nyuma y'urugendo rutari rworoshye, urugendo rukomeye cyane, urugendo rw'ivugabutumwa. Imana iduhamagaye uyu muhamagaro nkuko mubizi tujya tugenda hirya no hino tukabagezaho abatumirwa bagiye batandukanye Imana yahaye ibyayo kugira ngo babigeze ku batuye isi. Rero imbere ya kamera zacu murahabona umukozi w'Imana uriho ubwiza bw'Imana. Munyemerere tumusuhuze. Muraho neza? Yego. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Tubahaye ikaze kuri mikoro ndetse na kamera za Negebu TV. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Nanjye nitwa Nyirahayimana Savoroniya. Uko mumbona gutya ntabwo mbona amaso umubiri ndareba ariko ntabwo ariko navutse. Nabaye ko ndi mukuru mfite imyaka 18 mbese ngiye navutse ndi umwana w'imfura mu rugo iwacu ndakura niga primaire ndayirangiza ngeze mu wa gatandatu uwacu bamvana mu ishuri kuko ninjye mwana wari uri mu rugo mukuru kugira ngo mbafashe ku mirimo. Nahise mva mu ishuri rero mbana n'ababyeyi ngeze mu myaka 18 inza kurwara uburwayi pe nanjye bwarantunguye kuko ntabwo nigeze ndwara amaso ngo amaso ngo yanje ahubwo nge nararyamye bucya nahumye. Yego murakoze cyane. Imana iguha umugisha wari urimo utwibwira. Reka tubwire abakunzi bacu bari hirya no hino bakunda kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye ko uyu munsi wa none tubafitiye agaseke. Uyu munsi turagira ngo utubwire ahangaha duherereye nahagana hehe? Hano duherereye ni mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Kivumu. Ngaba n'umukobwa nzengera muri ADPR ibugariye. Yego Imana iguha umugisha. Imana yari yarakubwiye ko uzabwiriza amahanga. Uyu munsi wa none isi yose iragukurikiye, bakunzi bacu bakurikira ibitangazamakuru byacu bakunda kubana natwe, abari muri Amerika, umugabane wa Aziya ndetse n'imigabane igiye itandukanye, Afrika ndetse n'abanyarwanda bakuzi ndetse n'abatakuzi. Uyu munsi wa none Imana yigeze ikubwira ko uzayikorera muri ubu buryo?
yego imana yigeze mbwira ko nzajya kuri kamera ngayivugira kuko yarambwiraga ngo ninzamuke n'imisozi njye kuyivugira ariko imana iri kubimbwira hari umuntu w'imana yabimbwiye turi kumwe agira icyifuzo cyo kumvuganira ngo mboneke kuyikamera mbone uko mvugana n'abantu nyine mbabwira ibyo imana yakoze mbereka imbaraga zayo. aha urakoze cyane imana iguha umugisha. Nyemerera muri uyu mwanya tubanze dusenge imana tuyishimira ko ari imana isezeranya kandi igasohoza. Watwemerera tugatangira n'ikiganiro udusengera imana wisengera usengera twebwe ndetse n'abadukurikiye kugira ngo iki kiganiro kizanyure imitima ya benshi. Mana data twese uri mu ijuru, Mana ndagushimye ndaguhimbaje, ndagushimye cyane uri umukozi w'umuhanga, uri Imana ishoboye byose, uri Imana ivuga ugasezeranya. Mana ndagushimye Kristo kuko wemeye ko mboneka kwiyi kamera, izina ryawe nirihimbazwe. Mana rero tugeze muri uyu mwanya w'ijambo ryawe, ngwino ubane nanjye, ngirira neza Uwiteka Imana, abashaka kumvira ijambo ryawe. Mana data wa twese ubaha amatwi gukurikirira ijambo, nanjye ugiye kurivuga ntaba ari njye, cyubahiro cyo kigaragare muri njye, hagaragare wowe. Urakoze kubanye natwe kandi urakoze kutugiriye neza, mu izina rya Yesu urakoze, amen. aha Imana iguha umugisha. Abadukurikiye nk'uko mubizi ibitangazamakuru byacu twababwiye ko bitanyuraho amafilime cyangwa se ngo hanyureho imbuga z'imikino, ahubwo ibi ni ibitangazamakuru Imana ihagurukije mu gihe gisa n'iki ngiki ngo tubashe gukora umurimo wayo. Imana ishimwe. Mukozi w'Imana ndagira ngo mubaze, ese watubwiye ngo barurirwa mu itorero rya ADEPR, waba hari umurimo ugiramo cyangwa se no kubarizwamo gusa? Murakoze, njyewe nubwo ndareba ariko ndaririmba muri korali Ijuru Rishya, korali nguru yo ku itorero, kandi ndi n'umunyamasengesho. Mbese mvuga n'ijambo ry'Imana, ibyo Imana imbashishije ndabikora. aha urakoze cyane. Watubwiye ngo nawe wavutse uri muzima ariko uza kugira ikibazo cyo guhuma amaso ukuze. Byaba bitajya bigutera ipfunwe iyo utekereje ko wavutse ureba kaza guhuma nyuma? Nta pfunwe bijya bigutera? Nyine mbere ndaramenya Imana nahoranaga agahinda n'umubabaro. Iwacu bajya no mu misa uko mbere twarabagatulika bajya mu misa, nanjye ngasigara mu rugo ngasigara ndikurira. Ngibuka urungano rwanjye rwo nanganaga nabo, mbese ngumva agahinda karanyishe, ngumva agahinda mfite agahinda. Ariko maze kumenya Yesu, ngeze mu nzu y'Imana, Yesu kuko akiza umubabaro n'agahinda, yangijije umubabaro, hari agahinda huzuza umunezero. Mbese numvaga buno Imana yarambaye amahoro yo mu mutima, Imana yarangiriye neza, kuko namenye yuko n'umuntu utabona azajya mu ijuru yayiringiye. aha Imana nihabwa icyubahiro. Dushimiye Imana ko umuntu ashobora kutagira amaso y'umubiri areba ariko akabasha kugira amaso y'umutima. Kandi ntabwo wigeze uhura, hariho igihe umwana avukira mu muryango agasanga abandi bana bafite ingingo nzima, we yaba afite ikibazo, wenda ababyeyi be bakaba batamukunda cyangwa se bagatonesha abandi. Icyo kibazo wowe ntabwo wahuye nacyo? Oya, njye kuko navutse ndi umwana w'imvura mu rugo, ababyeyi banjye barangundaga, be banagomeje kungunda kuko ibyambayeho byabaye ndi mukuru. Mbese nabo byarabababaje bitewe n'ibintu bimbaye, ubwo nabo bagize agahinda. N'umwana mu rugo yashaka kumbwira nabi, papa kumva yamumerera nabi. Nda kibazo njye nigeze mbura nacyo cyo kuba natotezwa mu muryango cyangwa ngumva twe nabi. Bose mbese babonye ko hari ikibazo kije twebwe twese kituziye, nda kibazo nagize ku babyeyi. aha ababyeyi rwose tubasabiye umugisha. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Wavuze ngo wabayeho ubuzima bwo kudakizwa, ubaho wihebye wumva ufite umubabaro.
ni ryari wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niba ubyibuka? Nabatijwe tugiye kwinjira mu mwaka wa 2000 Yeah. muri 1999 tugiye kwinjira mu mwaka wa 2000 aho niho nagiye kubatizwa. Mbese nge hari mu kwa kane abakozi b'Imana baza mu rugo kunzura, bari bazi ikibazo cyambayeho. Mbese na abantu b'abasore two bari banzi bo baza gukizwa, twabanaga mu bagatolika bo baza gukizwa, baza mu itorero. Noneho bagiye inama ati Savoro kujya twarabanaga reka tujye kumusura. Baza kunzura ari kuri Pasika, baranganiriza, numva gusenga n'ibintu byiza. Mbese bararirimba, barabwiriza, numva nanjye uwajyaho basengera nanjye mbese numva nanahumuka, mbyiyumvamo ko nahumuka. Ubwo rero kera bagiraga umuhamagaro. Aha, Imana nishimwe. Shatse kuvuga ngo wakijijwe uri mukuru? Nakijijwe ndi mukuru, nahumye mfite imyaka 18. Yego. Nakijijwe nari maze imyaka 3 mu rugo, imba mu rugo, ndasohoka mu nzu, nabaga mu nzu ndasohoka ngumva nta muntu wambona. Mbese ngumva ko ibyambayeho hari ninjye wabyiteye. Umuntu yaza mu rugo ngo kudusura ngahita nirukangira mu nzu, ngumva nda muntu wandeba. Ariko ngemara kugera mu Mana nahise numva ndinyutse, numva ubwoba burashije. Noneho ngajya ndagenda ngajya ku rusengero. Mbese numva nonda atinyutse ubwoba bunjije kuko nari maze kumenya Yesu wagira neza. Aha, Imana ihabwa icyubahiro. Urumva wakijijwe, ukuze, uzi ubwenge. Ugeze mu nzu y'Imana ni iki cyagushimishije kuruta ibindi? Ngeze mu nzu y'Imana ikintu cyanejeje kurusha ibindi, nagezemo njyewe buriya ntabwo nigeze nicara mu ntebe z'abakirisitu. Kuko nafatwaga n'abaririmbyi bananjyanaga muri korari, kuwa gatatu tugiye gusenga mu masengesho, twarangeza nimugoroba tukarepeta, ku cyumweru bakanjyana bakanyisaza muri korari ku ruhande. Mbese ikintu cyanejeje nageze muri ADPR nsanga nk'ibintu by'amakurasi nge mbuma ntabyo narinze kuko nabaga mu bagatolika. Numva barasenga, nanjye numva ndanezerewe, numva mfite umunezero, ndavuga atahandu rwose hari Imana, nanjye Imana yahanga yizanambumura kuko yanarambwiraga guzambumura. Ngumva ibyo byiringiro ndabifite, ngumva ndanezerewe, ngumva ngunze ibintu byo kuririmba, ngumva ibyo bintu biranejeje. Yego. Aha, Imana ihabwa icyubahiro. Ni iki cyakubabaje? Maze kutubwira icyagushimishije kuruta ibindi, ko wanezezwaga no gukora umurimo w'Imana. Nta kintu waba warahuye nacyo cyaba cyarababaje umutima wawe ukaba watekereza ko waba waribeshye cyangwa se ukicuza impamvu wakijijwe ukabana n'abo bantu? Icyambabaje ndaraza mu nzu y'Imana. Aho ngeze mu nzu y'Imana nta kintu cyambabaje. Ndaraza mu nzu y'Imana ikintu cyambabaje nababajwe no guhuma kwanje. Kuko nahumye mfite imyaka 18, ukumva nari mfite yabakunzi, ari umusore twari dukundanye. Turi gupangana kuba twakubaka urugo, twakorana ubukwe. Icyo kintu cyarambabaje kubera ko nyine ibintu byambayeho bindunguye, imba ndahumye nyine. Nicyo kintu cyambabaje mu buzima bwanjye kubera ko nahumye ngeze mw'icyo kigero. Burya kera kigera bari kigero cyiza cy'umukobwa ayiyitaho, mbese ari kigero cyiza wumva ugiye gushaka, ugiye kubaka urugo, biba bigenze gutyo. Nibyo bintu byambabaje kandi na n'ubu Imana izamfashe ibimaremo udusigisigi tukikiremo. Aha, uwo musore yaba yarakwanze kubera bitewe n'ubwo burwayi cyangwa se yaba ari indi mpamvu? Nuko nyine nahuye n'iki kibazo. Pe yaranzuraga akaza, ubwo nawe byanamugizeho ingaruka kubera ko yarambwiye ngo yajyaga gutereta abakobwa bakamubwira ngo uvugisha abakobwa bagahuma, ngo natwe uruje kutuvugisha kugira ngo tuzahume. Mbese bimugiraho ingaruka. Hashize imyaka 4 nawe aza kumbwira ati Savoro naragutegereje none wanze guhumuka, ngiye kwishakira ahandi. Ndamubwira ati gendera, siko nanze guhumuka nyine. Nuko rero nicyo cyadutandukanyije, ntabwo ari urwango. Na nuba banangunda banabaza banda nangurikirana ubuzima bwanjye, ese Savoro abayeho gute, ngumva nk'umuntu arabimbwiye. Ntabwo ari urwango pe, ni ikibazo cyabiteye.
aha imana ifite ubundi buryo ndetse ibifite n'umuhamagaro yahamagaye umuntu kandi imana nta kintu na kimwe igikorera guhomba ibintu byose ibifite impamvu kandi impamvu z'Imana nizo zikwiriye kubahirizwa kuruta impamvu zacu kuko n'Imana ireba ibyatubayeho ikareba n'ibizatubaho. Rero dushimiye Imana ko yaguhaye agakiza ahari umubabaro ikahashyira umunezero ku bwa Kristo ndetse n'umwuka wera winjiye muri wowe. Watubwiye ngo ujya guhuma impamvu zabiteye nizihe? Waba uzizi cyangwa se n'uburwayi bwaje gakeya cyangwa se wahumye icyarimwe ubona birabaye? Byagenze bite muri makeya kugira ngo abadukurikiye babashe gushira amatsiko? Ngiye kundu nahumye rwose sinavuga ngo nahumye ute kuko ngewe naryamye ndi muzima ndi kureba pe uca mu gitondo nahumye ono kubite ko kera twara bagaturika bajya mu mbesi nakangutse ngewe nazikutseyo turahanda mu bapfumu ariyo bajyanye kumvuza njya numva bavuga ngo na madayimoni gari gamfashe bajya kumvuza ahantu nonge nzikukayo ndari kureba kuko ndabyibuka barambaza musingu uyu muntu uri kumureba avuga ati wapi ndago ndi kumureba wumva ijwi ariko simbone ishusho y'uwo muntu. Ubwo rero nahise mbumira ko gutyo ababyeyi baramvuza banjyana mu bapfumu bo abapfumu rondi bavugisha kuri bakavuga ngo bazamvura bazangiza ibintu biranga tujya mu mavuriro asanzwe nabwo twagera ku ivuriro bapima amaso bakavuga ngo amaso ni mazima ngo nda kibazo bari kubona mu maso. Yego. Aha biratangaje ko umuntu aryama ari muzima nta kindi kibazo yigeze yumva mu maso bugacya yahumye ako kanya. Ubundi uko tubizi yaba umuntu agiye kugira ikibazo cy'amaso bigenda biza gake gake ariko urumva ko we byabaye mu buryo budasanzwe. Byanze bikunze Imana ifite impamvu. Rero turagira ngo tukwakire tuguhe mikoro tureke kuvugiramo abakunzi bacu ubahe ubuhamya mu buryo bwumvikana ariko mu ntarasoza nagira ngo mbaze watubwiye uti ababyeyi bawe bakujyanye mu bapfumu kimara guhuma waba waravukiye mu muryango ukijijwe cyangwa se bari badakijijwe nabo basengeraga muri Katolike? Basengeraga muri Katolike ngiye narindi umwana ukumva icyo gihe narindi umwana nabonaga bajya gusenga mu bagatolika ariko nye mu bagatolika ujya mu bapfumu ukajya gusenga ukajya guhazwa byose ubikora. Bari abakristo bo mu bagatolika ariko bigaragara buri abari ab'umuhango kuko niba twaye turi muri ADPR wenda yumva twagutyo babarangiye mu manyamasengesho bakansengera ariko bahise banjyana mu buvuriro mu Kinyarwanda nyine nanjye nzikukayo gutyo narahumye twakijijwe nyuma ahubwo ngiye bonaga n'ikibazo cyambayeho ari umuhamagaro ari impamvu y'Imana. Bishatse kuvuga ngo ubu ngubu turi kuri ibi bitangazamakuru tubwiriza ubutumwa bwiza. Niki wabwira abantu bagira ikibazo icyo ari cyo cyose aho kwirukira ku Mana bizeye bakajya mu bapfumu no mu barozi bakajya gushakirayo umuti ndetse n'ibisubizo bigiye bitandukanye? Kwa Satani rero ndamahoro ariyo kwa Satani ndani ikiza kiriyo ariko ku Mana Imana itanga amahoro Imana irahumuriza Imana irakiza. Mbese rwose umuntu waba ufite ikibazo yakigira ku Mana kuko nanjye tukiriyo ngo tutaraza mu Mana nahoraga gahinda mfite umubabaro ngumva ndi gutekereza ngo mu isi yose ninjye mukobwa uri mu wahomye nkibaza si Imana wamboye iki kugira ngo rwose ungenze gutya ariko nasanze yuko
atari njyewe wahumye, nabonye hari n'abandi benshi bahumye kuko Imana yabikoze gutya. Njya kwiga mu ishuri ry'i Masaka ryo mu kigo cy'abatabona, ngezeho nsanga ariyo n'abandi benshi batahumye, nsanga atari njyewe wahumye njyewe nyine, kuko nibazaga icyo Imana yamboye, ese ni ikihe cyaha naba narakoze cyatuma ingenza gutya rwose ikambabaza bigeze aha. Nsanga atari njyewe wahuye n'ikibazo, ari n'abandi bagenzi duhuje ikibazo. Yego. Aha, ubwo ni ukuvuga ngo tugiriye inama. Wari ufite ibibazo bigiye bitandukanye, wumvaga ku Mana warabuze igisubizo, ushaka kujya mu bapfumu, ariko umukozi w'Imana agutangarije ko kwa Satani nta bisubizo bihaba, nta munezero, nta byishimo. Hungira ku Mana, nutindana n'Imana uzabona ibyo wifuza byose, kandi nubwo utabona ibyo wifuza byose, iby'Imana ikugambiriyeho nibyo byiza kurutaho. Urakoze cyane rero, Imana iguhe umugisha. Ni ukuvuga ngo twasomye n'ijambo ry'Imana ritubwira ko hari umuntu wavutse aremaye. Umunsi umwe Yesu baraza ngo amusengere, arabarangije babanza kugira amatsiko, baravuga ngo ese ni ababyeyi be bakoze ibyaha, niwe wakoze ibyaha? Yesu abasubiza igisubizo cyiza, arababwira ngo ibyo ngibyo si ababyeyi be bakoze icyaha, nawe ubwe nta cyaha yakoze, ahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Rero impamvu z'Imana ni nyinshi, ariko byanze bikunze Imana izabibyaza umusaruro, kubera ko Imana ireba ishimwe ryayo, ireba ahazaturuka icyubahiro cyayo. Umunsi yaguhumuye abantu bazashima Imana. Birashoboka ko yari itegereje ko uyu munsi wa none isi yose ibanza ikamenya ko wahumye utareba, kugira ngo Imana nikora igitangaza, abantu bose batuye hirya no hino, abari ku migabane yose bahindukirira Imana, bamenye ko yabanaga n'abatubanjirije kera, yakoresheje Kristo akiri mu isi, agakora imirimo n'ibitangaza, yakoresheje ba Petero na ba Pawulo, n'uyu munsi ari Imana igikora imirimo n'ibitangaza. Rero ukomeze gukomera ku Mana kandi uyigirire icyizere. Igihe cyayo kigeze, igihe cy'Imana n'igihe cyacu biratandukanye, ariko igihe cy'Imana nikigera Imana izaseruka, kuko ni Imana idakangwa n'uko ibintu byatinze. Yo igihe cyayo ni igihe. Rero bakunzi ba Negeb TV ndetse n'Iramiro TV, tugiye guha umukozi w'Imana umwanya kugira ngo atuvire imuzi n'imuzingo ubuhamya, kugira ngo turusheho gufashwa no kumenya imbaraga z'Imana. Tuguhaye ikaze kugira ngo ubuhamya ubuhere mu mizi, nurangiza utubwire imirimo y'Imana. Imana iguhe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Ndashima Imana, ni Imana yihagije muri byose. Imana yacu ni umukozi w'umuhanga, ndayishimye cyane kuko inyemereye kuboneka aha hantu izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Njyewe rero niko natangiye mbabwira, nababwiye ko ndi umwana w'umukobwa wahumye ngeze mu myaka 18. Ntabwo ari gutya navutse nk'abandi bose, nararebaga rwose na primaire ndayiga ndayirangiza, ariko ngeze muri iyo myaka nyine mba ndahumye. Maze guhuma nyine ababyeyi banjyanye kwa muganga, bajya kumvuza mu bapfumu biranga, bajya kwa muganga bapima amaso, bagasanga amaso nta burwayi burimo. Ngize amahirwe abakozi b'Imana, Imana ibatuma mu rugo, baraza baranzura, baranganiriza, banyereka kuba mu nzu y'Imana ko ari ibintu byiza, ko mu nzu y'Imana haba amahoro, umuntu wihebye ko Imana ijya imuhumuriza. Nanjye numva aho hantu najyayo ngareba ko Imana yamba amahoro, kuko amahoro nari nayabuze. Ubwo rero naragiye njya mu itorero rya ADEPR Bugarishya, ngezeyo baranyakira, bamfata neza, mbona ibintu ni byiza. Njya muri korali ngorera Imana, mba umunyamasengesho ndasenga, njya mu magurupe ngajya nsenga Imana.
Imana iranshoboza ikajya nyambika imbaraga ngize n'amahirwe abantu bakajya banyikundira abakobwa bakamfata bakanjyana muri korari bakanjyana mu murimo w'Imana kurepeta mu biterane mbese ntabwo naba narabuze umuntu wo tujyana rwose Imana yari yarangiriye neza ngo ndi gushima Imana ko Imana yabanye nanjye mu kigeragezo hari guhura n'ikibazo abantu bakakwirengagiza abantu ukabona ndi bakwitayeho ariko nge mu kibazo cyanjye ntabwo abantu banyirengagije haba ababyeyi ntabwo banyirengagije haba bo nasanze mu nzu y'Imana nabo ntabwo bambaye akato wenda ngo babone ngo ntabwo ndeba bumve ko ndari umuntu ngabo rwose bamfashe ngo umuvandimwe nsanga mu nzu y'Imana hari amahoro ngeze mu nzu y'Imana rero nagomeje kuba mu nzu y'Imana nyine nsenga ngasenga Imana irambwira ngo ibi byambayeho ngo ngewe ngo ndi ikigisha ngo ndi ikibaho ngo nge nzamuka imisozi nge kuyivugira ngo umuntu wese nandeba akorera Imana none ndi hano kwiyi kamera wowe uri kundeba wowe undeze amatwi undebe reba ntabwo ndeba ariko w'Imana yakugiriye neza yaguhaye ingingo zose amaguru urayafite amaso urayafite ingingo zose urazifite ahantu ushaka kujya rwose ujyayo ariko ngewe kuba byarambayeho nta cyaha nari nakoze nanjye naremwe ngawe nanjye naremwe mu ishusho ya Kristo ariko Imana ibingibi ishima ko byambaho kugira ngo imbe icyigisho nundeba nungurikira wibaze si ngewe kubera iki ngewe ndi muzima ndabaye nga Savoro wabaye kuriye ngewe hari icyo natanze ndacyo watanze nanjye no kuba narabaye gutya nta cyaha nakoze nguko ijambo ry'Imana ribivuga nguko uriya muntu yari yaravutse atareba uriya mwana abigishwa bakabaza ese buriya kuba yarabaye kuriya ese ni ibyaha bye cyangwa ni iby'ababyeyi be Yesu arababwira ati nukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we nanjye ibyambayeho nukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri njyewe kuko ibi ngibi iyo bitambaho ndabwo mba nicaye kwiyi kamera ariko ndi kuvuga Imana ifite imbaraga Imana ikura kure aho umuntu atakibwira Imana ishoboye byose nasomye ijambo ry'Imana muri Yobu 28:28 ngo Imana ibwira umuntu iti ngo dore kuba Uwiteka nibwo bwenge ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka buryo iyo wuba Uwiteka Imana ikubona ng'umunyabwenge kandi ngo Imana yaturanyije abaswa bo mu isi kugira ngo ikoze abanyabwenge isoni ngewe ngaragara ng'umuntu ugayitse mu maso y'abantu ariko imbere y'Imana ndi uw'igiciro buryo iyo wubaha Imana ukorera Imana ugenda mu nzira nziza zo gukiranuka Imana ikubona ng'uw'igiciro ariko ushobora kuba warize n'amashuri menshi ariko utubaha Imana ikakubona ng'umuswa imbere yayo kubera ko utazi Imana ariko ngewe waba utarize utazi Imana nakubaha Imana ikambona ng'umunyabwenge mureke dukorera Imana kuko Imana yacu ihemba neza ndiyambura Imana ifite ibihembo haleluya Imana igira neza nageze mu nzu y'Imana Imana imba amahoro Imana imba umunezero Imana ikajya imbwira ngo ndi icyigisho ngo ndi ikibaho ikajya ivuga ngo ababyeyi banje mbere ngigeramo nyine bari abagatulika batinze gukizwa Imana ikajya irambwira ngo atababyeyi nibaze bakizwe nibakizwa ngo nzahumuka nanjye ngajya nsenga mama no wamanje kuza papa manza yatindaho gato papa yabegeze mu rugo yasumye ngo kunzuga ngumva ndamurakarari ariko ndabimenye ko narakaye ariko nge ngumva ndababaye ngatekereza ko ari wowe uri gutuma ndahumuka ndavuga ati ariko papa yakijijwe ngareba ko nahumuka ariko nabyo ndi gushima Imana buno barakijijwe bari mu nzu y'Imana n'abadiyakoni Imana nibishaka ku isaha yayo izakora ibitangaza uko ndawayibaza ngo irakora ibiki ikora ibyishaka isaha yayo yigeze Imana igikora amen ubwo rero Imana yarambwiye ngo ndi icyigisho ngo nge nzamuka imisozi
ngo njye kuyivugira, ngize amahirwe mbura n'umuntu w'Imana, Imana ibiyungira ibisubiramo ahari, angorera ubuvugizi bwa ngo mboneka kwiyi kamera, kuko yararebye bati umwana utareba arazamuka imisozi gute, ariko ahagaze ahangaha cyakicara kwiyi kamera yabwira abantu benshi atazamutse iyo misozi. N'umwugo rwego rero nicaye ahangaha, wowe nundeba ukanyitegereza wibaze mbese ni iki watanze kuba ufite ingingo zose, kuba utarabaye nje nguko nabaye, kuko nanjye natange mvuga ngo nta cyaha nari nakoze, ibyambayeho byaje ngingurikizi. Wowe nundeba nawe wumve utinya Imana, ukorera Imana, kuko Imana ndarwitwazo imbere y'Imana. Niba Imana itari kungirira imbuwe ngo ivuga ati yarahumye ikambwira ngo ninzamuke, wowe uzavuga iki imbere y'Imana ngo icyatumye ndakurera Imana ni ikihe? Kandi Imana yaraguhaye ingingo zose, Imana yaguhaye urubyaro, Imana yaguhaye ibintu byose, yaguhaye urugo rwiza, yaguhaye imitungo, yaguhaye amaso, ujya ushaka hose pe, mbese ndacyo washinja Imana icyo Imana itagukoreye. Ubwo rero wari ukwiye gukorera Imana. Hari impamvu Imana yanzanye ahangaha, nundeba nawe ukorera Imana, uvuga ati sinone ngiye nukubera iki kwa mugani ndakorera Imana, Imana yarambaye byose. Buriya akaba byaragenze kuriya, akaba nayo no kuyivugira, ikabiri kumubwira ngo nazamuka ajye kuyikorera, kandi iri kureba ndana amaso ifite. Icyo ngicyo nawe kigutere gukorera Imana. Amen. Uko Imana yacigira neza, ndawayikoreye, uzikorera amaboko, yo wakoreye Imana, Imana irye guhemba. Mwihanganire ngo ayagakorora, ariko Imana, kuba mu Mana ni ibintu byiza. Yego. Uko nanjye nageze mu Mana, nzangamo umuryango, nageze mu Mana, zanga hariya amahoro, Imana mbese nasanze Imana ari seriye. Kweri. Nasomye ijambo riboneka muri Mariko mu bice 5 umurongo wa 25. Iryo jambo ryaramfashije nagira umuntu urinsomera. Mariko ibice 5 umurongo wa 25. Mariko ibice 5 umurongo wa 25. Dusome mu izina rya Yesu Kristo, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko, ibice 5 duhere ku murongo wa 25. Aravuze ngo nuko hariho umugore wari imugongo, wari ubimaranye imyaka 12, ababazwa n'abavuzi cyane, benshi bageragezaga kumukiza, bamumarisha ibintu bye byose abitangamo ingemu, ariko ntibagira icyo bamumarira, ahubwo arushaho kurwara. Yumvise ibya Yesu, araza aca mu bantu, amuturuka inyuma, akora ku myenda ye, kuko yari yibwiye ati ninkora imyenda ye gusa ndakira. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. 30 aravuze ngo Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo, ahindukira abyigana n'abantu, arababaza ati ninde unkoze ku myenda wanjye, ninde ukoze ku myenda yanjye? Abigishwa be baramusubiza bati ese ye, abantu barabyigana, nawe ukagira ngo ninde unkozeho? Abararanganyamo amaso agira ngo abone umukozeho. Uwo mwanya umugore aratinya, ahinda umushyitsi kuko azi ikimubayeho, araza amwikubita imbere, amubwira iby'ukuri byose. Aramubwira ati mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije,
wigendere amahoro ushyire rwose icyago cyawe. Amen. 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 Iri jambo rero, iri jambo naryo ryaramfashije. Uyu mudamu njya mushushanya mu buhamya bwanjye. Nawe yari afite iki cyago, yari yarivuje ngo ibintu byaramushijeho, ahantu hose yarahageze ariko arivuza biranga. Nawe ari icyago waba ufite, ngicyo nanjye mfite, ariko wizere Imana ko Imana igira neza. Uyu mubyeyi yari afite icyago, yari afite uburwayi, ngo isoko y'amaraso yahoraga ijojoba, yari yaragiye mu baganga, yarivuje byaranze, ibintu byaramushijeho, ariko yumva inkuru nziza, yumva ahantu ho Yesu ari. Iyo ufite ikibazo ro ku musozi abantu barabimenya. Uyu mubyeyi ku musozi yaratuye, abantu bari bazi ikibazo afite, bari baramuhaye akato, aho yanyuraga bakamusunika se ari kujye ko ari kunuka. Bamubonye rero ari kuza aho Yesu ari, birashoboka ko ari abantu bavuze se ngo buriya ari kujya ye, ndahaga ari kunuka, buriya agiye bakamusubiza inyuma. Ariko kubera ko yari afite impamvu, yari afite yari kujya, ntabwo yacitse indege, byiganye aragomeza aragenda. Nawe mu bibazo byawe ntagire umuntu uguca indege, mu ntambara zawe ntagire uguca indege, mu miryango, mu itorero, muba mubana muri sosiyete ntagire uguca indege, ahubwo wowe ugomeze ubyigane, ujye aho Yesu ari, ujye kubwira Yesu ikibazo cyawe. Hari icyago ufite, hari icyago cyo mu miryango, abana bakunanira bakakubera nk'icyago, inshuti zagushiraho bikakubera nk'icyago. Umva nabo muri korari muririmbana bakubera ikibazo bikagaragara nk'icyago. Ntabwo icyago ari isoko y'amaraso gusa, ahubwo icyago ni ikibazo gitandukanye. Burya no kuba uri mu nzu yikonde bakayigukuramo nacyo ni icyago. No kugira impanuka, imodoka yawe igahirima munsi y'umuhanda, nicyo nacyo ni icyago. Ariko ndawundi wabwira ibyawe usibye Yesu. Uyu mubyeyi rero yarabyiganye, yumvishije aho Yesu ari, aragenda abyigana. Ndiyita ku bantu bari kumuca indege, ngo yite ku bantu bari kumusubiza inyuma, se uri kujya hehe? Yagomeje arabyigana ajya aho Yesu ari, arabyigana we aragenda. Ageze kuri Yesu ngo afata ishunda y'imyenda ya Yesu. Amen. Yungise aho ngaho numva nezerewe Imana. Afata ishunda y'imyenda ye, ngo yumva icyago cyari kimurihoki, isoko y'amaraso irakamye. Yesu aravuga ati ndi gushaka umuntu ngozeho. Yesu ako Yesu, turi mu rubyigo rw'abantu bangana gutya, nawe ukavuga ngo ninde ugukozeho? Ariko Yesu yarazi igitangaza gikorekeye muri iryo teraniro. Yashaka kugaragaza imbaraga ze, yashaka kugaragaza icyubahiro cye. Aravuga ati ariko ari umuntu ngozeho, uwo muntu niwe ndi gushaka. Umubyeyi nawe yarazi ibintu bimubayeho, nawe yaraje yikubita ku birenge bya Yesu. Haleluya. Aravuga ati umva Yesu ni njyewe. Yesu aramubwira ati umva mubyeyi, igendere kwizera kwawe kuragukijije. Amen. Kwizera kwawe kuragukijije. Yagize kwizera arabyigana ajya aho Yesu ari. Nawe waba ufite ikibazo kikugoye, byigana ujye aho Yesu ari, byigana ujye gukora ku ishunda, byigana ujye mu nzu y'Imana ujye kubwira Yesu ikibazo ufite. Ntucibwe indege n'abaguca indege, ntusubizwe inyuma n'abari kugusubiza inyuma, ntucike indege n'amagambo uri kumva mu rugendo, kuko n'abatubanjirije bahuye na byinshi mu rugendo, ariko barihanganye barakomeza. N'uyu mubyeyi yacika indege, kuko hari abamuciye indege, hari abamushubije inyuma, kuko abantu bari bameze gutyo bagoye ubwo bugoye, ntabwo bari bemere kujya mu bandi. Ariko we yarabyirengagije, aragenda ajya aho Yesu ari, agenda ajya kubwira ikibazo cye. Nawe waba ufite ikibazo nguko nanjye ngifite, ariko dusange Yesu ashoboye byose. Nanjye nizeye yuko hari icyago nge mfite, nawe hari icyago kikuriho, ariko nitwegera Imana yakirakiza. Nanjye mfite ibyiringiro ko Imana izangirira neza, kuko hari ibyo yavuganye nanjye, hari impamvu imbwiye ngo uze kuyikamera. Imana yarambwiye muri 2017 ndibuwoko ngo nzajya kuri kamera mvugira Imana. Hari impamvu rero uyu munsi
birashyitse izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro hari igihe nzagaruka wenda Imana yahinduye sede ya mbere iba mbi hari igihe nzagaruka ndi kuri sede ya kabiri ndi kuvuga ati Imana hari ibyo yakoze hari uko yabigenje ati burya ni wa mukobwa wari warahumye none ngarutse ndi gushima Imana kuko ibyo ngibyo Imana irabishoboye kuba yarambamagaye yo ibifitemo inyungu twebwe ibitubaho biratubabaza tukumva turageragejwe ariko Imana yo ibi bifitemo inyungu kuko iyo ndamera gutya ntabwo imba ndi kuyikamera ntabwo imba ndi kuvugira Imana anige Imana arashatse ngashaka n'umugabo utanakijijwe utazi Imana ariko ibi ngibi byarambabaje ariko Imana ibifitemo inyungu kuko yo birayinejeje ibitubaho byose Imana ibi bifitemo inyungu ujye wihangana ibyo Imana ikukoreye ujye uturiza Imana kuko haba hari impamvu y'Imana uyu mubyeyi nawe akimera amara kurwara ubu burwayi iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe igihe cyarageze ahura na Yesu amugirira neza nanjye nizeye Imana kwizangirira neza byambayeho bindunguye ariko ku Mana ntabwo byayitunguye Imana none yarizi ko bizagenda gutya yarizi ko nzavuka ngakura ngabandi bana ngakura byagera mu myaka 18 ngahuma ngaza mu itorero ngayikorera ngaza kuyikamera ngayivugira ibyo ngibyo mu bwenge Imana yari ibizi ariko nge ntabyo narinze ariko Imana yo yari ibizi ibyo ikora byose bifitemo inyungu nawe uri kungunyungurikira uri kundeba rwose mureke twubaha Imana mureke dukorera Imana igihindura amateka hari umubabaro ikasira umunezero burya kunezerwa cyane ntabwo ari kuba ufite bya mirenge hari amahoro Imana itanga yo mu mutima ukumva Imana ikugiriye neza ariko uno muntu utazi Imana ahora mu maganya ahora mu gahinda ngako nari mfite kera ndaramenya Yesu umva ndi gutekereza agahinda karanyishe kandi pe nuko ari Imana igira neza abari hanze barababaye babayeho nabi kuba meze gutya nuko ari Imana niba ndi hanze ndazi Imana n'ibigabo biri hanze aha barandeye nida ariko kubera Imana yanzizeho uburinzi bwayo irandinda ibyo nukuri nabyo bishimiye Imana kuko Imana yarinze ubugingo ikarinda n'umubiri kuko ari abantu baba bafite ubumuga butandukanye ukumva ngo babateye amada ubwo rero rwose Satani yirakora ariko nshimye Imana ko ndi mu nzu y'Imana kwinzizeho uburinzi bwayo Imana nihabwa icyubahiro Imana ndayishimye kuko yagomeje kundindira n'umuryango ikarinda n'abitorero mbega buriya n'uyu mwarimu wanjye turi kumwe aha ngaha buriya nawe rwose mu gukizwa kwanjye yabigizemo uruhare buriya yazaga no kumfata mu rugo akanzana ku rusengero ari umugabo akamfata ansira muri korari turabana mu magurupe akajya nziramo kugeza n'ubu akindindiye mbese ubugingo bwanjye nabwo nawe afashije n'Imana kuburinda muri make ajya abimfashamo nawe Imana imuhereza umugisha mureke rero twizere Imana yacu ifite imbaraga kandi ndawayikoreye wizakoze isoni y'umuntu yiringiye Imana ijya imutabara nanjye mfite ibyiringiro ko Imana izangirira neza mu gihe gikwiriye kuko yo ikora ibyo ishaka ntawayibaza ngo irakora ibiki ishatse n'iyi saha n'uyu munota yabikora kuko nk'uko ibyambayo bindunguye naryamye ndi muzima bugacya nahumye ni nguko n'ubu ngubu bishatse naryama meze nguko meze bugacya Imana yahinduye ibintu kuko ibyo ngibyo Imana yacu ibishoboye mureke twiringire Imana nguko uyu mubyeyi yayiringiye afite ikibazo ariko igihe cyagera Imana ikamutabara igihe cyagera Imana ikamurengera ubwo yabonaga bikomeye akabona ibintu byaramushisheho akabona rwose nta cyerekezo ariko Imana ikamugirira neza natwe twizereye Imana izatugirira neza Imana iguha umugisha dushimiye Imana ishobora byose kandi ikomeye badukurikiye natwe ubwacu tumaze kumva ubuhamya bwiza kandi buryoshye twumvise ko Imana ishobora byose kandi nta kijya kinanira kandi mu buhamya bwawe wagiye ushimira abantu bagiye bakuba hafi
harimo icyigisho gikomeye ku bantu babana n'abantu bagiye bafite ubumuga bugiye butandukanye, ko ari ngombwa ko babitaho kugira ngo banezerwe. Iyo banezerewe n'Imana irabanezererwa kandi ikazashimira by'umwihariko ababigizemo uruhare. Mu byo wagiye utuganiriza nagiye numvamo ibintu byinshi by'inyigisho, cyane mu ijambo umaze kutuganiriza. Nkuyemo icyifuzo cyo kongera gushimangira mbwira abantu ngo byigana ukore kuri Yesu. Kandi numvisemo ikindi kintu gikomeye, ko burya Yesu mu bantu benshi bari mu kavuyo barimo babyigana, Yesu ajya abasha kumenya umuntu umukozeho. Tubwire abantu ko niba urimo gusenga, ukaririmba, ukabwiriza, ukora ibyaha, urimo urabyigana ariko ntabwo urimo gukora kuri Yesu. Rero turi imbere yawe, tuje imbere yawe kukubwira ngo icyo usabwa ni ukubyigana ufite intego yo gukora kuri Yesu, apana akavuyo, apana ikivunge, ahubwo gira intego yo gukora kuri Yesu Kristo. Turimo kwegereza ku musozo w'iki kiganiro, ariko tubwire abakunzi bacu bakunda kubana natwe ko bwije nuko bukeye muri hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye, yaba udukurikiye nijoro cyangwa ku manywa, tubabwire ngo n'ubwa mbere hagaragaye kuri kamera zacu, ariko si ubwa nyuma, kuko Imana iduhuje mu gihe gisa nk'iki ngiki kugira ngo tufatanye uyu murimo. Rero tuzajya tubana kenshi. Ariko tutarasoza, nagize amatsiko, numvise urimo kuvuga ibyanditswe byera, kandi ntekereje numvise ko watubwiye mbere, watubwiye ko wakijijwe by'umwihariko, waramaze kugira icyo kibazo. Ibi byanditswe byera ubikura hehe? Byanditswe byera nyine njya mu gusenga, mu masengesho, ngajya mu magurupe, naho mbyigira, mbese ni umwuka w'Imana ubinyigisha, bikajya mu bwongo, mu mutwe, ngamenya aho ibitabo biherereye. Yego. Aha, Imana nihabwa icyubahiro. Turimo turegereza ku musozo. Hari abantu badukurikiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye, bari kure, batabasha kugira icyo bakubaza none ahangaha, kandi ibyo nakubajije n'ibyo numvaga nk'umunyamakuru, nabajije ibyo numvaga ngomba kubaza, ariko hari umuntu ushobora kuba adukurikiye akazifuza kuvugana nawe by'umwihariko, cyangwa se wavuze kuri umunyamasengesho, akaba yazagira afite icyifuzo, yifuza ko musenga n'Imana. Waba ugira telefone? Telefone ndayifite. Turakwakiriye nanone kugira ngo utange iyo nimero ya telefone, kugira ngo uzagukenera azabashe kukubona. Tubwire niba iri no kuri WhatsApp. Nomero yanjye ya telefone ni 079 03 82 440. Iri muri mobile money. Kuri WhatsApp? Oya. Kaba no kuri WhatsApp. Nagiri kuri WhatsApp. Iri muri mobile money gusa. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Abadukurikiye rero, umwuka w'Imana ndabizi ko aba kuri mwebwe, kandi ko mukunda gukorera Imana mu buryo bwose. Rero uramutse ugize icyo wifuza kuvugana nawe wamuhamagara, kandi wumvise ko ari n'umukobwa ugize iyerekwa waritambutsa rwose. Imana ishimwe. Reka tukwakire usenge Imana, numara gusenga dusoreza ahangaha ikiganiro. Tubwira abari badukurikiye ngo niba ukunze iki kiganiro gishe yaringe mwene so, njya nkunda kubwira abantu ngo abasangira itabi bararisangira, abasangira urwagwa bararusangira, mu kanya bakanarwana ariko basangiye. Rero nawe sangiza mwene so ubutumwa bwiza. Imana ibahe umugisha. Niba utarakora subscribe yikore, tugumane kuri channel yacu. Kandi andika muri comment, duha igitekerezo, tubwira uko wumvise ubu buhamya, kandi ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Imana ibahe umugisha. Dusengere dusoza.
Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana ndagushimye ndaguhimbaje, gushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, gushimiye imbabazi zawe. Mana ndagushimye kuko wabanye natwe muri uyu mwanya w'ubuhamya n'ijambo ryawe. Ndagushimye cyane Kristo kuko watugiriye neza. Mana izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Mana abakurikiye ubu buhamya, abumvishije ijambo ryawe, reka Uwiteka Imana bafashwe kandi bahindurwe. Reka Uwiteka Imana nibandeba bakambona bamenye yuko uri Imana igira neza, uri Imana ukoresha ushaka gukoresha. Ngaho rero bana natwe n'aba bakozi babubahereza umugisha banyakiriye. Mana ubaha umugisha twebwe twese, reka tugabanire umugisha ku birenge byawe. Urakoze kutugiriye neza kandi urakoze kuragomeza kwabana natwe. Ni mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Amen. Shalom, shalom.